Ese urabizi ko wabasha gukurikirana telefone yawe wibwe? Habe warayibwe mu myaka 2 cyangwa 4 cyangwa 1. Wowe niba wibuka email yawe neza, kurikirana iyi video step by step. Wasanga warahesheje rwose, waratuje ngo bakwibye telefone yawe. Telefone yawe ubu aka kanya urebye iyi video ukayirangiza wayibona, wabona aho iherereye, wabona n'uyifite, wamenya n'amakuru yayo. Niba wibuka neza email yawe, rwose telefone ubaye warayibye, habe hashize imyaka 2, habe hashize umwaka 1, egera hano rwose nkufashe kubona telefone yawe. Dore ukuntu wabigenza. Ikintu cya mbere na mbere cy'ibanze ugomba kumenya, menya neza yuko wakoze follow kuri iyi TikTok Isomo Tech, cyangwa wagiye kuri YouTube wakoze subscribe. Video ndende niho nzishyira, hano nshyiraho utugufiya nyine nk'uko mubibona. Noneho reka nkwereke step by step. Ushobora kugarura telefone yawe cyangwa ukamenya uwayikwibye. Akamaro ka email ugiye kukamenyera hano. Ati biragenda bite? Muri kwibaza ati se ibyo bintu bibaho? Birashoboka rwose. Urasabwa ko ufite internet yawe kandi wibuka neza email yawe. Dore uburyo tugiye kubigenza. Turaza hano nyine nk'uko mubibona hano hejuru, ahantu nzaza nkozaho udufresh muzamuhabona. Aha ni hahandi umuntu amanura ashobora kuba yafungura data. Njye ndaza hano mfungure data zanjye. Zafungutse, urabona neza rwose data hejuru zafungutse. Data iyo zafungutse rero, bitewe na telefone ufite, uhita winjira muri application yawe igitaraganya. Niba rwose uzi ko bakwibye telefone ukaba warakujeho, ngwino nkufashe kuyibona. Ntukemere guheba. Ubwo uhita uza muri application zawe nk'uko bigaragara. Wamara kuza muri application zawe ugashaka ahantu handitse Google Play Store. Dore ngiye hano muri telefone yanjye, murabona hano hantu nshyize agafresh ni Play Store nyine, hano Play Store. Ariko mbere yuko tujya Play Store, hari aho tumanza tukanyura, hano muri setting yawe nyine uhita ushaka hiri. Dore yanjye ngiyi, wamara gushaka hiri wayibonye ugahita uyikirikaho. Wamara guklika kuri setting ukascrolling uzamura cyangwa umanura bitewe na telefone yawe uko iteye. Hari ahantu haba handitse ngo Google, akajambo Google konyine niko ugomba kuhita ujyaho. Reka nkakwereke Google. Dore ngaha nta telefone itagira Google nyamuneka. Iyo winjiye muri setting, iyi Google yonyine ibigaragara. Wamara kubona ahantu handitse Google ugahita uhakirika. Twahinjiye, twahakiritse. Ubwo hano ha Google iyo umaze kuhakirika bahita bakwereka email. Dore ngiyi email, ndaza kuyihisha kugira ngo kubw'umutekano w'email yanjye. Email dore ngiyo. Wamara kubona email yawe ukazamura, hari utundi duserivisi tuba turi munsi ya email. Noneho ahantu h'ingenzi ni ahantu haba handitse ngo Find Hub. Haba handitse ngo Find Hub, nta telefone itahagira. Rwose mujye mumenya akamaro k'utuntu mubitse muri telefone yanyu. Dore ngaho handitse Find Hub. Nta kindi ukora, uhita ukora kuri aka kajambo ko munsi nyine hano twabonye handitse Find Hub, ahantu haba handitse download, uhita uhakandaho. Nta kindi, hahita haguhingutsa muri Play Store yawe. Ugahita ukora hano handitse install, nta muntu utahazi. Dore ngaho hariya haba handitse install, urabona ko iri kwikaraga hano hejuru. Ni na gatoya rwose, kaba gafite megabyte 8, ntabwo ari nyinshi. Ubutaha nzabereka n'uburyo telefone wayiha umuvuduko wa internet. Naje hano kubabera igisubizo no kwigana online amasomo ku buntu.
urabona hano kari kwiyesitaringa aka application kacu kari kwiyesitaringa. Icyo turi bukore turategereza, nitumara gutegereza urabona ko batweretse yuko kagezemo, turabona hano hari open turi kuhabona. Ibi iyo bimaze kuba tuhita dukora hano ku gakubo tugasohoka muri ino porogaramu ya Play Store tukagaruka inyuma. Urabona nyine kugaruka inyuma biba byoroshye, hari agafureshi kaba kari hejuru ushobora gukoraho ugaruka inyuma. Wamara kugaruka inyuma ukahita uza ahantu handitse security, nta telefone itahagira, biometrics and security. Dore ngaha hano hantu ugomba kuhazirikana ukahita uhakanda. Wamara kuhakanda ukazamura ukajya ahantu handitse other security settings. Telefone zacu twese niko haba handitse other security settings. Dore ngaha ugahita uhakanda, noneho wamara kuhakanda hari ahandi uhita uzamura. Dore ngaha agafureshi ngaka, hano haba handitse device admin apps. Dore ngaha nyine muri kuhabona hano handitse device admins apps, ugahita uhakanda. Noneho uhita ureba neza ko hano handitse find hub havivuye na screen lock service havivuye. Izi ni serivisi ebyiri ugomba kureba ko zivivuye. Iyo zivivuye biba ari sawa, iyo zitavivuye uhita ukoraho ukatuvivura, biba byoroshye cyane. Dusubire inyuma, duhita tugaruka inyuma. Igitaraganya ubu turi gushaka uburyo twabona telefone zacu batwibye bazi ngo barahejeje. Iyo tumeze gutya rero turakomeza tukagaruka ahandi ka application kacu kaje kwiyesitaringa nyine kakajya muri izindi porogaramu. Dore ngaka kanditseho find hub, nta kindi ukora uhita ugakirikaho ukagafungura. Tugafungure dutegereze. Urabona baguhaye email, uhita uhitamo email nyine ugomba gukore, email nyine uba wararoginze muri iyo telefone bakwibye. Duhitemo email, ndahitamo iyi, nindangiza nkore continue as. Hano uhita ukoresha password ya telefone yawe cyangwa fingerprint. Hano ngenda akoresha fingerprint kugira ngo ibintu bikomeze bigende neza. Urabona hano duhingutse rwose. Dore telefone nibwe hano ngomba kuhita nyigeraho rwose, ngomba kuhita ngera kuri telefone nibwe. Noneho ikikwereka yuko ngewe hari telefone nyine bigeze kunyiba, nanjye dore ngiyi bayita Redmi K20. Noneho iyi Redmi K20 barayinyibye. Ubu nibwo ndi kumenya uburyo email yari kuba narayifashe kera, iyaba nari mbizi no kuva kera. Ariko mbimenye muze mumfashe dufate telefone zacu badutwaye dukoresheje ama email yacu. Urabona iyi Redmi K niyo nakoreshaga mbere. Dore ngiyi bahise banayinyereka rwose ko email yanjye igiye kungeza kuri telefone yanjye nibwe. Iyi bayita Redmi K20. Reka nkandeho turebe. Urabona nkikandaho nta kindi, kano kantu kari kwikaraga, hari akantu kari kwikaraga muraza kukabona. Dore ngaka handitse contacting device. Hano irimo irahamagara cyangwa irimo nabivuga ngo iki mu kinyarwanda, irimo nyine irayikontakitinga, irimo irayikonekita nyine muri make iri kuyishakisha. Dore hano hari ahantu handitse ngo play sound. Hano handitse play sound, icyo hamaze nta kindi. Hano handitse play sound, iyo wamaze kumenya ahantu telefone yawe iri ushaka kuyegera neza, ukora kuri aka kantu ka play sound ukagakirikaho, itangira gusona ya sonore warasetinzemo. Uko ugenda uyegera ugenda wumva aho iri gusonera. Noneho hari akandi
hano handitse security, dore ngaha security device, hano handitse secure device, uhita uhakanda nyine hano hariho akagufuri handitse secure device. Hano handitse secure device bari kuvuga ati telefone yawe password wakoreshejemo nshobora kuhakanda nkongera nkayishyiramo ya password nakoreshagamo mbere. Reka nkande hano, muri kuhabona hano handitse security K20 secure, nyine ni kimwe ukahakandaho. Hano noneho bahita bakubwira ngo injizamo nimero ya telefone wakoreshagamo, ukandika na message. Noneho uyu muntu ushobora kumuburira, ushobora kwandika nimero ya telefone wakoreshagamo ariko ukandika n'aka message ubwira uwo muntu ko akwiye kugarura iyo telefone yawe ukoresheje nimero yawe wakoreshagamo na message, ariko wirengagije ko nimero ari iyawe uri kwandikira uwo muntu. Hano ushobora kwishyura nanone Google rwose, ikaba nyine hari uburyo wishyura Google nayo ikaba yayiha security mu buryo bugiye butandukanye. Noneho hano kuri get direction iyo ukanzeho hano ihita ikuyobora ikakubwira ngo nakugezaho telefone yawe iri nkoresheje map, Google map nyine. Urabona hano rero hari akandi kantu kameze nk'aga settings, ngaka aka niko gakomeye. Reka tukajyeho nako turebe ko telefone yanjye nyibona, cyangwa telefone zacu twibwe twazibona. Reka nkakandeho, urabona nkakanzeho hano rwose waba uhemukiye, ese ubundi waba umuhemukira cyangwa ahubwo niwe waguhemukiye akwiba telefone. Urabona iyi Redmi K20 narayibwe, ariko uyu muntu nshatse nahita nkora ikintu kimwe, nkoze hano kuri factory reset Redmi K20, ubwo ya phone yanjye nibwe nahita nyiforomata burundu. Nahita nyiforomata burundu, noneho ku buryo nawe bya bintu byanjye aba afiteho ibiki byose bishobora guhita bigenda. Ubu ni uburyo nyine telefone yanjye uyu muntu ngiye kubikora mu buryo bwo mu gikari. Nanjye iyi telefone ntago ari buyijyane, ngiye kuyiforomata, ngiye kumutesha umutwe, ngiye gushyira kuri contacting, ngiye kuyihamagara, ngiye kumwohereza ama message, ndabizi arayingarurira. Nawe rero icyo ugomba gukora mu gihe wibwe telefone, unyandikire muri comment ati nanjye mfasha, cyangwa unyandikire nyine muri comment kuri TikTok cyangwa YouTube ati nanjye mfasha, telefone yanjye narayibwe nyigaruze. Niba wibuka email aribwo unyandikira nkufashe. Nanjye rero ngiye guhita nkurikirana ibiri hano, ubwo urabona yuko rwose biba bishoboka ko wakoresha direction ukamenya telefone yawe aho iri. Dore ngibi murabibona rwose ni uburyo bworoheje, telefone yanjye nayikurikirana. Dore ngiyi hano kuri Google map murayibona. Sawa, reka mbikurikirane mu gikari, niba ufite ikibazo nyandikira. Mwibuka gukora subscribe kuri YouTube tukayizamura, cyangwa follow kuri TikTok, kuko ngiye kujya nguha utuntu tw'ubwenge ugomba kwiga online udasubiye ku mutekinisiye.